Stefa ashaka kuvuga. Yo nashaka kuvuga ku kintu kijyanye n'agahinda ko mu mutima. Katewe n'igice kimwe cy'abantu baheje abandi kumara igihe kirekire. Nk'ibikomere bitakize. Ya, nk'ibikomere bitakize. Ngo nicyo kibazo gikomeye kiri muri Côte d'Ivoire tutakwirengagiza ko ari nacyo kiri mu Rwanda hano turarwana no gusana imitima y'abanyarwanda icyo cyahabaye kera bagihembere guhera bagihembere kuva kera cyane muri Côte d'Ivoire bagihembere no guhera ni gihe cya Ufuete Boy kuko twamubonye aho avuga ko abakomoka mu bwoko bwe bemera bakagwa ku ntebe badahara ubutegetsi ariko no mu Rwanda icyo kintu cyabayeho kuko hazi ikintu cyo gutekereza ngo mu buryo bw'umubare ntabwo twakwemera yuko abantu bake batuyobora umuntu akumva ko mwijanisha niba avuga ati ubwoko ubu n'ubu nibwo bufite umubare munini akumva ko byanga bikunda iteka n'iteka aribwo bugomba kuyobora icyo kintu kiragenda kikarema igikomere mu mateka kumara imyaka aho umuntu yibaza ahejwe gute nk'umunyarwanda Kimwe mu bibazo Côte d'Ivoire yahuye nabyo ni ibihe bigoye byakurikiye urupfu rwa nyakwigendera Ufuete Boy. Turabigarukaho mu kanya katari kare kare mu buryo burambuye ariko mbere yaho mureke tubanze turebe uburyo ibihe bigoye byagiye byigaragaza mu mateka y'isi. Ibyangombwa by'ibanze by'ubuzima bibuze mu buryo butunguranye. Ibero bitangira kuba mibi. Ibyo bituma imiterere y'ubuzima busanzwe ihinduka, bigatera impagarara mu bitekerezo no kwiyumvamo umutekano muke. Nibyo byabaye mu Budage mu gihe ingenga bitekerezo y'abanazi yatutumbaga. Ubukungu bw'isi bwari bwifashe nabi cyane, inzego za leta zarahungabanye, ubushomeri bunuma, ibikomere byo mu mutima byatewe n'itsindwa ry'Ubudage mu ntambara y'isi ya mbere bikiri bibisi. Mu cyahoze ari Yugoslavia via leta yashwanyaguritse bitunguranye. Igihugu cyugarijwe n'ibibazo byo mu rwego rw'ubukungu. Ibyo byiyongeraga ku mateka y'itotezwa n'ingenga bitekerezo ya nationalism. Muri Cambodge hari amakimbirane akomeye hagati y'amoko atandukanye, intambara hagati y'abenegihugu, ingenga bitekerezo igamije kureshyeshya abantu bose, amoko n'uduce tumwe na tumwe bafatwaga nk'abanzi. Abanyamerika bamaze gusuka ibisasu bya rutura mu turere tumwe tw'igihugu mu gihe cy'intambara ya Vietnam, akavuyo kariyongereye, ubuzima burushaho kuba bubi mu buryo butunguranye. Muri Côte d'Ivoire ibihe bigoye byatangiye nyuma y'urupfu rwa President Ufuete Boy wari warakoze ku buryo igihugu kiticyamwe ibice. Abantu bagize impungenge ko urupfu rwe rushobora gukurikirwa n'ibihe by'akavuyo, igwa ry'ibiciro by'igihingwa cya kakao rituma umutekano uba muke. President Abedie wasimbuye nyakwigendera Ufuete Boy yakoresheje ubwoko nk'uburyo bwo gushimangira ubutegetsi bwe, yemeza ko abaturage bo mu majyaruguru ya Côte d'Ivoire nta bwenegihugu bw'ukuri bafite. Ese ibyo byabaye muri Côte d'Ivoire hari isano bifitanye n'ibyabaye mu mateka y'u Rwanda? Biragaragara bite iyo urebye nubwo inkingi n'imisoto y'ibishimangira baca kubiri n'ibyago n'ibihe bibi byo muri Côte d'Ivoire bitagezaho iby'u Rwanda wageze usanga inzira zari zimwe urekuriye abantu bakagira nabi koko kuko byose ni uguhakata abantu ni ukuvuga ngo igihe sinshaka kuva ku butegetsi nta nubwo nshaka kugira uwo mbasangirana yewe Côte d'Ivoire bari bafite n'icyo basangira ariko bakanga bagashaka kwiharira ntabwo abantu bapfa ubusa rero nta hacumbeka hatagira umuriro uri ahantu ikindi usanga gifitanye isano n'ikintu nakwita kugira demokarasi n'amashyaka menshi ariko byanyirarureshwa. Iyo ureba muri Côte d'Ivoire ku gihe cya Laurent Gbagbo byumvikanaga ko ari amashyaka menshi ariko ayo mashyaka wareba ugasanga igice kimwe cy'ishyaka rimwe nicyo gifite autorite nicyo cy'influencer opinions z'abaturage. Noneho ibyo wabireba hanze ukabona ni demokarasi. Wagera mu Rwanda ugasanga dufite MLND, ugasanga dufite PL, ugasanga dufite harya na yahe mashyaka nyinshi cyane ariko ugasanga hari ishyaka rimwe niryo riyobora yandi ni naryo ridictating uburyo igihugu cyose kigomba kuba. Ibyo bihe bigoye nanone muri Côte d'Ivoire tugiye kureba ku rwego rw'ubukungu byabayeho ariko no muri iki gihugu byabayeho abantu iyo bahugiye muri iki kintu cy'amacakubiri iyo bayobowe ababayoboye bahugiye cyane mu kintu cyo gushaka
ikuzo no kureba inyungu zabo bwite ntago bita cyane ku iterambere ry'abaturage mujye mwibuka igihe ubufaransa bwasabaga u Rwanda ngo nirufungure demokarasi space political space muri 1990 noneho byari byanyirarushwa bati nimudafungura political space natwe turafunga ubufasha twajyaga tubaha inkunga twajyaga tubaha no kuvuga ngo murashonje muradukeneye niba mudukeneye mugendere ku mabwiriza twabahaye Professor Kade nagira ngo tugare ku gatoya ku kwiharira ku kwikururira ho kwigungira ho ubutegetsi mu Rwanda byagenze bite neza ku uza amateka mu Rwanda ntabwo icyo kibazo kigeze gisobanuka ngo kimenyekane uko inama nkuru y'igihugu yajyaga ikivugaho hari ku gihe cy'ubwami yego ireba ikibazo manifeste icyo bise manifeste y'abahutunyuma ikibazo cyo kuvuga ngo ubutegetsi bugabanwa gute ireke igisubizo babonye bose harimo n'abahutu bari bamaze kugeramo nuko sibo bashyiraho abo bategetsi bashyirwaho n'ububiligi bwa koloniji bwahisemo abatutsi ni ukuvuga ko ikibazo cyagombaga mu by'ukuri kubazwa ababiligi urashaka kwemeza ko muri icyo gihe cy'ubwami ubutegetsi butari mu maboko y'umwami gusa yarabuhawe nani nkundira umwami se yigeze agira ubuhe butegetse kuva aho abazu ariko imbere yaho ababiligi bazirase yego yarafite ubutegetsi ariko icyo gihe mbere se ari abahutu ari abatutsi ari abatwa bari bafite ijambo mu gihugu cyabo ndatanga urugero rutoya gusa aboroga aborozi yego bakunda kuba ari abatutsi nibo bagiraga inka babakunda babagamo umutware w'umukenyi agatwara abo bantu bose b'abahutu b'abatutsi boroye bose abatware b'ubutaka bakunda kuba ko aribo bahingaga bakunda gutorwa mu bahutu bari abakiripi nta n'ucyagerekana ko ufite izo nka ariwe warusha bakagira batya bakagurana abafite imyaka bakajya gushaka inka abafite inka bakajya gushaka imyaka abantu bakagira icyo bahuriraho umwanzi yaruturutse hanze y'igihugu nta gushobora kumbwira mbere y'umuzo w'abazungu umwanzi wigeze wa mu Rwanda agatera u Rwanda nk'uko jenoside yabigize nk'uko amacakubiri yabigize nk'uko za masakre zabaye umwanzi yabaga aturutse hanze abahutu n'abatutsi aho zihinduriye imirishyo rero aho zihinduriye imirishyo ibintu biracika guhindura imirishyo no kuhagira ikiba cyerekana ko zihinduye imirishyo icyo ngicyo kigomba gusobanura kidasobanutse ntabwo wabyumva imirishyo mu magambo ahinduye niba zarahinduye imirishyo zayihinduye gute tukabyumvikana tukamenya uko byagenze kuko guhindura imirishyo kwari ugushaka muri abo banyagihugu basanze abazungu gushaka abazakorana nabo bashatse abazabakorera niko byemeze baza kubabona bakubabona abo bashatse kwerekana ko bagomba kubakorera ba mbere barabananiye ahubwo bo bakundaga igihugu cyabo ku buryo bumvaga batagomba kuba babandi b'ingaruzwa muheto ngo birangire babonye ko bagiye kubonanira basabye na independence bati hari abantu mwakandamije nibahaguruke nabo icyo nagira ngo twumvikaneho ubu ngubu ni ukuntu noneho kwa gukomeza kwigungira ubutegetsi byabaye bikayirinda bigera no hafi ya jenoside reka nkwereke ukuntu byabaye tuvuye kuri Repubulika ya mbere tubonye ubutegetsi bwa Kayibanda aragiye atonesheje abantu iwabo aho bitaga Induga ndetse biza kugeraho hasigara hategeka 22 Mukingi na Masango habaye kudeta ya Habyarimana bata Abanyanduga baradukandamije abantu baruguru bo bakiga no mureke dufata ubutegetsi asanga ntibihagije ndashaka kuvuga ukuntu bagiye bashaka amacakubiri bayarema ahantu hose ningiro baraza bati Ruhengeri na Gisenyi twari kumwe wa noneho ubutegetsi nibuge ku Gisenyi Abanyaruhengeri banyamuta twumva neza ku buryo na Gisenyi ubwayo yigeze kujya ivuga ati abantu b'ibusasa mana hariya kwa bari izinde ntibahagije reka tugumirambura umva bagiye bagira ikintu cy'amacakubiri icyo gihe abatutsi baribeshyaga bati ngo batangiye gusubiranamo n'abumenye batakitwibuka batazatwica nubwo twavuga ukuntu ibyacu bisa nibyo muri Cote d'Ivoire dufite umwihariko abandi batagira abaruguru barwanye n'abepfo abakristu iyo barwanye n'abayisilamu umuntu yabyumva byibura barapfa idini byibura barapfa aho batuye hanyuma ufata ayo macakubiri yagiye agenda utyo atyo ariko ukazagira utyo ugira ngo birarangiye nta muntu
amacakubira atagezeho mu Rwanda umenye tuzagipfuye nko muri 59 naho abantu baza gusanga bibeshya biragaruka bigaruka kuri uwo mututsi wenyine genocide rabo uwo ni umwihariko w'u Rwanda hano wabyo ibyo byose iyo nzira byanyuzemo bifite ukuntu bikorwa no kuvuga ngo ngiyewe ndashaka kugumana ubutegetsi wa wundi ushobora kuzamuka ndamugenza nte mu Rwanda twari dufite multi-party system twari dufite amashyaka menshi hanyuma ishyaka ryari riri ku butegetsi rikora uko rishoboye kugira ngo rikandamize abandi banyapolitiki yego ubwo bwari uburyo bwo kugira ngo nkuminimize nkwereke ko ntacyo ushoboye noneho tugira ka kantu kakazu kategekaga u Rwanda twagenda tukajya muri Cote d'Ivoire tukabona the same thing tukabona nabyo exactly niko byari bimeze mbere ya twabonye Bedier tubona Watara tubona ari abantu bari baragizwe ubusa kandi nyamara bafite abantu bari babashyigikiye uburyo bwo kugira ngo mu buryo bwa politique no muri science politique ngira ngo barabyigisha ikintu cyambere gituma umuntu ashobora kumenya ko nta kintu ashoboye nuko umuri pressing mu cyongereza niko tubyita ukamukandamiza umupyinagaza gusa ntumukandamiza gusa umwitirira ibindi byose byaba ari ibibazo nyirabayazana kugira ngo wice isura ye none ngone ariko icyanagaragaye gishobora kuba kiragaragara no muri Cote d'Ivoire bya bihe bigoye ntabwo ari politique gusa hari n'ahandi garagarira ariko aho igaragarira ikintu cy'ambere na mbere tutagomba kwibagirwa nuko hagati hari ikintu bahanze ijisho kitwa imbehe kitwa imbehe utagomba kunyubikira imbehe aho kugira ngo uyubike ndaguhita ubwo tugaba tuganiye mu bukungu mu bitungu amwambura no dukera none se nikandamiza riza ari uko ushaka kwiharira wowe ngo urye wenyine we kugira usangira nawe mwe kunasaranganya ubutegetsi bwiza barayivuga ngo politique politicienne ireba abambari bayo ikareba ikanireba politique y'umuntu l'homme d'état wa wundi umutware ubereye ingabo nako bamwita umutware ubereye ingabo arebera be akarebera nabo bahanganye kandi akagerageza kuba kwiza kuko iyo bakwije bose ari ubutegetsi ari kuri ya mbehe mugasangira mu kuri ya nkoko kazagira ku ntara mugasangira ntabwo abantu baba bakimaranye kuko icyo agomba gupfa ubukishe ku bihe bigoye icyo ashaka kuvugaho urumva bifasha aba extremist kwigisha abandi kubakurikira kubera ko ibihe bigoye bakavuga ngo babandi nibo babuje kubaho neza so bavuyeho cyangwa tubakandamije byabafasha kwiteza imbere urumva iyo ari ibintu bishobora kuba byahuza ariko umwihariko w'u Rwanda rero mukagira imana umwihariko w'u Rwanda ni uko iby'abaga nabi byose nabo ubwabo niyo basubiranagamo baravuga bati ariko twe kwicana ngo tumarane bagahindukira bati ubitera ni umututsi tumaze kumva imiterere y'ibihe bigoye byaranze Cote d'Ivoire n'ingaruka byagize mu kongera ubukana bw'amakimbirane muri icyo gihugu mu kanya gatoya cyane turarebera hamwe uburyo umuntu yahangana n'ibihe nk'ibyo ariko nagira ngo tubanze twumve uko abanyarwanda muri rusange babisobanura ubwo bivuze yuko udafite aho kuryama utabona icyo kurya ku buryo bworoshye ngiye mbona ari ikintu waranira kugira ntukigereho noneho igihe nagikore n'ubu wakibona kibasa ntibagufashe kukigeraho umuntu ashobora kuba agenda yambaye ikote nk'iri ryanjye noneho bamureba mu muhanda bakabona afite ubuzima bwiza bakabona afite ubuzima butagoye ariko muri we imbere yumva imyumvire ye imubwira ko yagowe hari n'ugenda mu modoka akabona ari mu modoka nziza igezweho ariko nawe mwajya kuganira akabona ndi mu buzima bugoye karibira irahenda ntabwo bimeze neza cyane bitewe n'uko badutwara amamoto kirasiga ahanini nk'ubu ducuruza gatatu ugasanga polisi iragufashe ikujyanye brigade iguca 10,000 by'amande kandi wandi urazunguka 3,000 ukabona biragoye uko nabyumva ubuzima bugoye burya no kubura igishoro kuri jyewe uko mbyumva ni ubuzima uburiho ariko wumva udafite icyerekezo hakorwa iki kugira ngo impande zombi zongere kwiyumvamo umutekano ibihe bigoye ntibizongere kugaruka turagerageza gusubiza icyo kibazo tugereranya amateka yacu n'ibihe Cote d'Ivoire irimo muri iki gihe murebye se ni iki cyakorwa rwose kugira ngo abo muri Cote d'Ivoire nk'uko tumaze kubivuga bongere basubire mu mahoro ibihe bibi ntibizagaruke mugana icyambere n'ubuyobozi
ukurikije amateka y'iki gihugu kubera ko habonetse ubuyobozi bwiza bunitaye ku nyungu z'abanyarwanda muri rusange nicyo kintu Cote d'Ivoire inakeneye niba ari asanwe atara nka perezida uriho niba ari uzunga igihugu agomba kugaragaza ubuyobozi navangura abaturage kubera inyungu ze za politiki mu Rwanda genocide irangiye RPF ikimara gufata ubutegetsi ikintu cya mbere yihatiye ni ugukuraho ikintu cyitwa ivangura urabyiruka ko twari dufite indangamuntu zanditsemo kututsi twa uyu munsi indangamuntu dufite nta muhutu nta mututsi uri twese twitwa abanyarwanda Cote d'Ivoire ifite ikibazo gikomeye cyane cy'abantu bagishyigikiye Laurent Gbagbo batareba amaso ku maso n'abashyigikiye Alassane Ouattara bagifite ubwoba avuga ati nimutunguka imbere ndabigirane ese abana banjye se umugore wanjye ko bamwishe uriya muntu ushobora kumwizera no kuvuga ngo ikintu kijyanye n'ubutabera ubutabera kandi bwunga mu Rwanda twabitangiye aba banyamahanga baduseka bavuga ngo aba banyarwanda bari mu ikinamico ntabwo gacaca ishoboka ariko twaje gusanga justice yunga umuryango nyarwanda aricyo gisubizo cyonyine ku bibazo abanyarwanda dufite niko byumva ibina ndongeraho guha abantu amahirwe amwe no kureka icyo kintu cyo gutekereza ko ari abantu bari muri Cote d'Ivoire batitwa ko ari abanyagihugu kandi ari abanyagihugu ngira ngo rero wategeka ubu ngubu uri hubu nkuko muganwa yabitubwiye ni umuntu ugomba kuza areba inyungu rusange z'abaturage yunga abaturage kandi abaha amahirwe amwe akora ibishoboka byose kugira ngo ikintu cy'amacakubiri cyangwa giheza bamwe cyangwa gituma bamwe bajya muri cya kintu cy'ubwoba n'urwikekwe kigenda hari ikintu kigaruka n'ushaka gushimangira twagize imana twari tumaze imyaka 35 dufite abantu bigizayo baheza batanga kato ubu abategetsi dufite ntabwo ari ba bandi bavuga ngo igirayo mpaye ndahera ku bagamye abantu bari barahunze nabo batsinze babasubiza mu butegetsi bakurikije ibyo umuntu ashoboye yewe n'abasirikare bakaza bakabashyira mu masikano ababishoboye bakajyamo yewe mwibuke ko bavuze ko muri kesi sosiyali abasize y'amafaranga yabo bayabageneye bakayabasubiza abafashwe imitungo yabo n'amazu yabo baje bakayabasubiza nibibeho muri Cote d'Ivoire naho bitangiye abantu bumve ko nanone ugiyeho ubu ngubu adakomeza guheza nk'uko abariho mbere bahezaga